Magayane is a prophet. Yane es un profeta. Magayane est un prophète. Benshi ntabwo batinya kumwita umuhanuzi watumwe n'Imana. Abana none ntabwo akunze kumwita umuhanuzi, ahubwo bamwita umupfumu cyangwa se bamwita umuntu watanze indagu. Magayane ngo yararaguye kandi ibyo yaraguye bigomba kuba, cyangwa se yarahanuye ibyo yahanuye bigomba kuba. Dukoresha iyi mvugo, ubuhanuzi, indagu, ibihumbi byinshi byamvura imigo y'Ikinyarwanda ndetse yewe n'amahanga. Benshi bamaze kumenya ibya Magayane byatijwe umurindi ku buryo bukomeye cyane. Ngo yarahanuwe birasohora, ibyo yahanuye bijya ku Rwanda mu myaka yashize, ndetse mu bitarasohora bigomba gusohora. N'ubwo benshi bemera yuko ibyo Magayane yahanuye byose byagiye ku Rwanda byasohoye, keretse badashaka kubibona. Magayane, ibyahanuye ni ibiki? Ese ni ukuri iki bamwe bavuga ko byasohoye, abandi bati ntabwo birasohora? Abenshi babonye umwuka muri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitewe n'aya 2023 bati nimwibuke Magayane, ibyahanuye bigiye gusohora imbere y'amaso yacu. Utareba nawe niyitegereze cyangwa se yumvirize, bigiye kuba. Ibyo Magayane yavuze nagomba gutinda ni ibiki? Ese ubundi abantu bishingiraho iki cyangwa se bishingiraho bate? Bumva yuko ibiri kuba ari ibyo Magayane yahanuye cyangwa se yaraguye indagu za Magayane. Magayane, abenshi bemeza yuko ari n'ibitekerezo byahimbahimbwe bitigeze bibaho, ariko kandi amateka akemeza ko uyu mugabo ngo yaba yarabayeho mu myaka yashize, ngo tugiye kubireba haruguru. Magayane kandi abenshi bemeza yuko ibyo yahanuye byasohoye, usibye ibindi byagiye byongerwa ku buhanuzi bwe abenshi batemera bafata nk'ibihimbano byabo. Tugerageza gukoresha inyandiko zitandukanye zivuga ku buhanuzi bwa Magayane. Byinshi birimo benshi batemeza ko ari ukuri n'abandi bakemeza ko ari ukuri, nta na kimwe turaza kuvanamo. Icyakora ubusobanuro bw'abantu batanga babutandukanye, ndetse hamwe na hamwe usanga no kubwandika bandi ku buhanuzi bwa Magayane babwandika bakurikije ibitekerezo byabo. Abenshi kandi n'abari ku ruhande rurwanya ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ko aribwo Magayane yahanuraga. Nyamara kandi abazi gusesengura amateka no kwinjira mu nyandiko mu mwimerere wazo bakemeza ko Magayane byahanuraga, byagenze neza ku ngoma FPR nk'uko koko yabihanuye ibyiza u Rwanda rurimo. Mbaye ikaze, ese koko umutekano mu cyagati y'u Rwanda cyangwa se umwuka mu cyagati y'u Rwanda na Repubulika ya Congo kuri 2023 nibyo bigiye kuzuza ibyo Magayane yahanuye, cyangwa arimo kwijisha gukomeye cyane? Ibitekerezo bipfuye biri kuvugwa cyane, cyangwa se ndana ukuri? Mbaye ikaze. Mere twinjiye mu mateka tureba ibivugwa kuri Magayane. Iyo benshi bafata nk'umuhanuzi, abandi bakamufata nk'umuntu waraguye cyangwa se watanze indagu, avuga ku byagomba kubaho mu minsi yagomba gukurikira ubuzima bwe, ariko kandi na mbere yaho ngo ari ibyahanuye Magayane akavuga kandi bigasohora ku butegetsi bwo yarariho ndetse n'ubuzakurikira. Ngo ibyo yigeze guhanurira Juvenal Habyarimana kandi byarasohoye. Tugenda tubigarukaho twifashishije ibinyamakuru bitandukanye n'inyandiko zitandukanye zagiye zigaruka kuri uyu mugabo Magayane. Tumenye ni ibiki bimuvugwaho, ubundi kuki akunze gutindwaho cyane? Umupfumu wabayeho muri mu 1740, abandi ntabwo bemera ko ari umupfumu, bemera ko ari umuhanuzi. Unyanganiye ku bw'izo mvugo zombi, urahitamo uruhande ugomba guhagararaho. Icyama cy'amagambo yuzuye ubuhanuzi yateranye na Kigali wa gatatu Ndabarasa. Uyu yari nyabiyoro, nawe yahanuye byinshi cyane muri icyo gice ari byagaragutseho. Benshi bemeze ko na Magayane yaje kuvugaho. Nyabiyoro mu 1740 yaje kuganira na Kigeri wa gatatu Ndabarasa, baganira byinshi. Ituzamugaruka mu biganiro byacu biri imbere, ariko none reka turebe kuri Magayane. Ubenshi muri iyi minsi uri kwifashisha Magayane hari ibyo yahanuye, yavuzwe biratinda nubwo na n'uyu munsi ari kuvugwa cyane. Kandi n'uyu munsi benshi bamufata nk'umuntu wahanuye ibigomba kuzabaho. Yari umuhanuzi wamenyekanye cyane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani kugeza mu ntangiriro z'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda. Ibyo yahanuye byinshi byarabaye, benshi barabyemeza. Yahanuraga kuva kera kugeza ubwo afungiwe kuba yarahanuye ku maherezo ya Habyarimana ko ari mabi, kandi ko nta mva ya Habyarimana igomba kuboneka i Rwanda.
kagomba kumugwa gasi hari ndabwo nyinshi ngo yahanuye anura no kutegetse bagomba gusimbura Habyarimana ubwo bantu cyangwa se ndabwo unzo zamujyanye mu gihome cy'Ruhengeri arafungirwa biratinda yahanuriye cyangwa se haguriye byinshi anahamya ko byinshi mu byo avuga bizaba takiriho yahanuriye bamwe bari muri izinde bya mugabo ushaka uko yagomba kuzafungurwa abo bari bafunganywe bamugishije impaka bashidikanya ku ndaguze atanga iminyitso by'uko igiti cy'inganza mu rumbo cyari hafi ya gereza kigomba kuma ariko kandi katugaruke ku nyandiko igaragaza amateka y'ubuhanuzi bwa Magayane cyangwa se ndagu prefeti zina nyirazo muri Habyarimana akimara kumva ko nta kabuza ubutegetsi bwabo buzavaho buvanywe nawe bitaga inyenzi bangagurunuka zijyanye nyirazo yatsinsinzi Magayane ati kereka Habyarimana yeguye igihugu akagiha abanyenduga kuko aribo bazi amacinga barwanya bityo mwebwe mukicara zigira nyirazo yavuze ko bafunga Magayane Magayane kigira mu Moroko mu gihe cyo 1930 zigira nyirazo yavuze ko bafunga Magayane muri uyu mwaka yabwiye uwo mutekera gati Magayane kwa kane nzapfa maze kurya imboga niko byagenze kuko yahawe imboga zisogo yakundaga kuva na kera kwa kane arapfa yanabwiye n'umusekera mutekeraga ko azagwa mu maguru y'abagore amateka yemeza ko byagenze uwo musore yagiye gusambanya umugore w'undi mugabo ategerwa ku irembo bamutsindaho byahanuriye abandi nibi yabwiye ambasaderi Kagenza Afonse muri nzego y'umbi 1972 ko kayibanda uzengurutse Rwanda rwose ndariye ukisabukuru y'imyaka 10 y'ubwigenge ko ari hasezera ku banyarwanda ko nta myaka itatu azamara ategeka ko nategura nimva itazaboneka yabwiye Kanyarengwa Alexis ko azahunga akambuka Kagera akagaruka Rwanda akazitwa mu mutegetsi akabona ibibi n'ibyiza nyuma agapfa azize indara mabuno inyandiko niko ivuga yavuze ko hari ngo abazungu bagiye gufungirwa mu Ruhengeri abandi b'abatasi ngo bazabakurikirana bakagwa kuri muhungwe ngo ibyo byarabaye nabyo abacancuro bashatse gufata Congo banyuze Goma mu gihe cyo 1978 Sureti Arizinde yari kaze ibata muri yombi bafatirwa mu mahoteli ku Gisenyi bafungiye mu Ruhengeri nyuma y'abandi bakoreye plan yo gufata Rwanda na Congo byombi muri parike y'Ibirunga irwindi baje mu Rwanda n'ibyuma kabuhariwe bifotora indege bagusha muri komini Kanama bugoye Gisenyi hafi ya muhungwe Magayane yahamagariwe gukora animasiyo bamamaza banacingiza amatwara ya muvoma ati uwabyiniye mwito y'imanzi rudahigwa na bwenge nyakuri Kayibanda niyabyinira muvomizanywe n'abahungura bazubika Rwanda burugumesitiri Kabarira ngo yahise amufungira muri kasho amuziza gupfobya MRND akanatuka perezida wayo ngo ni umwungura w'umushyushya nyuma y'icyumweru baramurekuye Magayane abwira Kabarisa ati kumfungira ubusa kwawe nawe uzafungirwa ahatava izuba ubwo arakeye basanga Kabarira yarari imisanzu ya MRND yafungiye muri prison speciale mu Ruhengeri Magayane yabwiye Honest Lizinda ati ugiye kuzafunganwa n'abantu bambaye utubuye tubengerana ku ntugu mukazashyirwa aho wajya gufungira abandi inyandiko yemeza ko bwakengura izindi avumbura imashini akoraga amafaranga iyo mashini iri kuriwe n'amajyambere n'ibindi bikoremerezwa n'izindi abigejeje bukuru bati uyu muntu azabwira abanyamahanga akari murure bati tumwohereze Zimbabwe navo tuti yateguraga kudeta ahita afungwa yabwira izindi ati ikimenyetso cy'ifungwa ryawe ni umwana uzabyarwa na madame Habyarimana ari ikimara ngo ibyo byarabaye umwana avukiye mu Bubiligi ngo adafite ubwenge bwuzuye ngo baramuhishaga na cyumweru cyashize n'izindi ngatabwa muri yombi Magayane ati n'izindi nafungurwa ingabo zizaturuka hanze uzicarana nazo akanya gato uzahunga zagutsinda hanze Magayane yabwiye Ajuda Chef wayoboraga gereza Ruhengeri witwa Gasemba Garati uri Gikenya ntuzisazira garakeye ngagiye wabi muramba Gisenyi inkuba itagira amazi iramwasa Magayane yabwiye undi muyobozi uyo gereza Ajuda Cyarahana ati uzikirwa muri prison
umwaga wawe uzashira. Yabwiye abanyururu bagenzi bati iyi myenda mubona y'umukara twambaye izasimburwa ibara ribengerana iroza. Yarongeye ati ihozwa ry'iprizo rizabanzirizwa no kuma ku giti cy'inganzamarumbo mubona imbere ya gereza. Ati hano mu nzu indani hazinjira ihene izaherekeza abashyitsi. Bwarakeye igiti kiriyumisha naho ubwo Musenyeri Nsengiyumva ibwo yasuraga gereza Ruhengeri ngo bibagiye gukinga ihene irabinjirana. Nijoro bumva iramena amasafuriya iryo bugari. Magana ati ngiki kimenyetso mwatashye me abazahungira Rwabiya cyangwa se ariko abazahungira bwa Rwabiya muzashira ngo bahungiyeyo nkuko ryabivuze Rwabiya muri Musanze bahuye n'abakado ba Mukamira baje kubohoza Ruhengeri bamenaho urusoro babita inyenzi kubera atahwemye kwikominga ingoma ya Kinani. Byateye ubwoba abayobozi bagereza ya Ruhengeri bahitamo kumushyikiriza ibiro by'iperereza ngo yisobanure. Yasabye ko Habyarimana n'ibyegera bye baza maze ubuhanuzi bufatwa kuri za kasete baranabwandika. Yavuze ate yaravuze ngo we Habyarimana ndagukandagiye ugiye kugwa ku kibuga gikikijwe n'imifunzo kandi nupfa Kigali zuzuramo intumbi agahishya bw'iminyetso n'abazungu bazaza kugukanga nawe uzashyira mu bitugu byawe mushora ishora umugore w'umugambanyo inyamaswa y'ihembe rimwe izabiyogoza mu rukigana ndorwa inyamaswa izakwira u Rwanda imena amaraso menshi izaguhitana nta kabuza. Ketse weguye Habyara ati shaka insinzi. Magana ati ntayo ati ubutegetsi bwawe buzafatwa nabo bavantara bazigira kino gihugu nyuma bazakivanwamo nk'ubufindo. Magana ati uzasimburwa na Rusukumo ruzamara amezi atatu hakurikireho bihwahwa wo kuruzi rw'iwanyu nyuma ye ngo hazategeka rwa Bujindiri urya ntiruhage urwa Bujindiri kazajegezwa ihembe inshuro enye ihirikwa rya rwa Bujindiri ngo rizagenda gute. Magana ati azaraswa umwambi w'igishirira na bene nyina nyuma hazamereka amaraso menshi noneho rutuku umuhaye ubutegetsi ashyireho umusaza usheshe akanguhe uzaba ari inyuma y'igihugu aza nihumure acyure rukara rw'ibisage uzabyinira bigatinda abantu bazaba baragiye ishyanga bose batahuke hewe umunezero n'uburumbuke n'amahoro ya nyayo. Ibyo byose muri ibyo Magayane yahanuye. Magayane ngo yaze kuvuga uko bizagenda ku ngoma izakurikira ya Habyarimana ndetse n'abazamusimbura maze mu magambo ye avuga uko bizagenda ati uko bizamira ingoma ya Rwabujindiri igeze mu marembera azaba yisubirana muri rya bicaye ku ntebe azaba inzara agahina agahinda no kwiyahura azaba urwikekwe yewe n'umwana azatinya se na nyina azaba hamarira yuzuye intango ku bari mu bihome azaba ibisahiranda birya karibwa n'akataribwa bazakora ibishoboka byose ngo batsindure rwara rw'umugara rubundiye mu mashyamba nyamara nabyo utsumugara igihugu kizabyara igihunyira bazafatanya n'amahanga nyuma bibe zero ahubwo intambara yongera itangire ikazagarikwa na honi ya gatatu. Magana ati urutuku uzaza azagarara hagati y'abazabarwana n'uzaturanye umutegetsi azabaha inyoni z'uducurama zizarika mu biti byaho n'uzaturanye nyine uwo mutegetsi izo nyoni zizarika mu biti byaho yicaye ku ntebe azaba ibika ry'isake isura urwimo ikigera ku mutambiko w'urusenge hazabaho abandi bazahanura nkanjye bakabizira azaba ihene izabyara isekurume ndwi izange konka umwami w'ishyamba ngazaza kwiba azaza yime. Byinshi byahanuwe na Magayane benshi bavuga ko bivuga kuri Kigeli ariko na n'uyu munsi yaratanze ndetse abisobanuraga gutyo benshi bemeza yuko baba baribeshye. Icyakora nese Magayane ibyahanuye koko byaba ari ibi cyangwa ni ibihimbano byongerewemo nese ubundi niba ari ibyanyabyo byavugaga nde? Icyakora abishimeza ko ibyo Magayane yahanuye hari ibyongerewemo ndetse binavuga uko bitari bashaka guharabika ubutegetsi buriho ndetse bashaka kuvuga ko ariko bizagenda ibyo Magayane yahanuye. Icyakora kandi nanone abandi bemeza ko ibyo Magayane yahanuye nta kabuza ngo bizagenda uko nguko nubwo kwisobanura bamwe bagenda bagunganira mu bisobanuro. Bamwe bemeza ko ibyahanuriwe Habyarimana byagenze nk'uko yabivuze kuri we ndetse ubutegetsi bwe bukaza kwamburwa abasirikare be nawe ubwe nabo yitaga ko nta mbaraga bafite ndetse uko yitaga Ikinani asanga aramurusha imbaraga
kandi benshi bemeza yuko nyuma ye hari abamusimbuye. Nyamara kandi muri iyi minsi benshi bifashijwe n'ubuhanuzi bwa Magayane bavuga yuko nta kabuza ngo noneho ngo kuva Congo atangiye kurakarira u Rwanda. Ngo Kisekete akavuga yuko perezida w'u Rwanda ari we mwanzi we. Ngo ibyo ngibyo bihuye neza n'ibyo Magayane yahanuye. Abandi bati mwumva nabi, ubwo ibyo Magayane yahanuye byarasohoye bitewe n'uko yahanuye u Rwanda ibyiza. Uyu munsi biragaragara, ugere i Kigali urebe ibiriho. None se Magayane koko ibyo yahanuye byarasohoye cyangwa se indaguzi zareze? Ati ndabona icyoko cyacyo ubanza kiri hafi. None se byagenze bite? Mwibuka mu mwaka 2006 nibyo benshi bavuga bati hari imyaka 12 nk'abahanzi bari bahari baririmba neza indirimbo z'urukundo, ariko nyuma gato yahabonetse baririmba indirimbo nziza zanejeje Abanyarwanda barimo Kitoko, Medi, Jojo, Knowless, Kamishi, The Ben, King James, Alpha n'abandi. Bakemeza yuko ibi ngibi ari byo Magayane yahanuriraga ku Rwanda. U Rwanda rw'Abanyarwanda rwishimye ndimo ibyishimo nk'ibirimo uyu munsi ni imboni za bamwe. Abandi bakemeza yuko uyu munsi utabigeranya n'ibyo Magayane yavuze cyangwa se abandi bahanuzi babanje nk'uko nigeze kuvuga witwa Nyabiyoro, ngo benshi bemeza yuko zari indagu atari ubuhanuzi. Republika ya Demokarasiya ya Congo muri iyi minsi iri kwikomanga mu gatuza ivuga ko u Rwanda rwayiteye. Nyamara u Rwanda rwakomeje kugaragaza ukuri ruvuga yuko ngo rutigeze kujya muri Congo nk'uko Congo ibivuga, ndetse ishyikiwe n'amahanga. Ibyo u Rwanda ruvuga yuko ari amatakirango ye ndetse no kwigaragaza neza ku ruhando mpuzamahanga, cyane cyane nk'imiryango ishyigikira Congo bitewe n'uko yananiwe gukemura ibibazo muri Republika ya Demokarasiya ya Congo mu myaka irenga 20 bahamaze maze igikomye cyose bata u Rwanda. Benshi bati ni ishyari ririmo kubarya u Rwanda ruteye imbere ku muvuduko wo ku rwego rwo hejuru. Abandi bati nyamara ariko kandi ari indaga n'ubuhanuzi bya Magayane kuva n'ibindi byarabaye n'ibindi bizaba. Hashingiwe ku busobanuro bwa benshi batanga wenda nuko babyumva, ariko nyine Magayane ubwo atigeze ashyiraho ubusobanuro. Natwe ntitugerageje gushyiraho ubusobanuro kuko nyine ni indagu cyangwa se ubuhanuzi bwa nyirabyo. Uko yabihanuye niba bitari byasohora ubwo bizasohora ku babyizera n'ubwinjiye mu myaka y'ibihimbano. Icyakora mu nyandiko ngo zakera ndetse na kaseti byabitsweho kuko ngo ni gutyo byari bimeze, n'ubwinjiye meze yuko ubuhanuzi bwose butashyirwa ku karubanda ngo ntibugaragara bwose. Ndagushimiye cyane kuba twabanye, ugize igitekerezo watwandikira. Mukomeze mugire ibihe byiza. Shalom.